Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Uyu munsi ngiye kugaruka ku kintu abantu benshi bakunda kumbaza. Mukunda kukimbaza rimwe na rimwe ngasa naho nkinyuraho, nigeze kugikoraho video kera cyane ngitangira iyi channel, ariko ntabwo bibuza ko buri gihe muhora mukigarukaho. Uyu munsi rero ngiye kukigarukaho. Kenshi hari abantu bambwira ngo noneho shangaza uyu munsi ntabwo wahise ugwa ku ngingo, uranyihanganira guca hirya no hino. Ngiye kugaruka ku kintu mu Kinyarwanda dukunda kwita guca imyeyo. Guca imyeyo cyangwa se nanone ku rundi ruhande, iyo tutabyise guca imyeyo ubundi hari ababyita gukuna. Benshi baravuga ngo ntabwo bazi ibyo ari byo, abandi bakavuga ngo barabizi, bamwe bakavuga ngo ni byiza biraryoha, abandi bakavuga ngo ntabwo bazi niba ari byiza cyangwa se niba ari bibi. Abagore benshi bakunda kubigarukaho babimbaza, bavuga bati ese koko nanjye nk'umugore mukuru warushinze nshobora guca imyeyo bigakunda kubera ko umugabo wanjye amereye nabi? Hanyuma ntarakomeza n'iyi video nagira ngo nkisabira ikintu kimwe. Icyo nakwisabira ni uko iyi video ngiye gukora ntabwo igenewe kurebwa n'abantu bakuru. Iyi video ngiye gukora igenewe kurebwa n'abantu bahereye ku myaka 12 cyangwa se imyaka 12 y'amavuko. Impamvu ni ukubera iki? Impamvu mvuga ngo ni uguhera ku myaka 12 y'amavuko ni ukubera yuko guca imyeyo mu Banyarwanda cyangwa se mu muco wacu w'Abanyarwanda ubundi bitangira muri kiriya gihe cy'ubwangavu. Bitangira umwana akiri mu mashuri abanza, bitangira umwana akiri muri primaire. Nibwo abana babasha kubimenya, baganira na bagenzi babo bakababwira bati hagomba kubaho guca imyeyo kubera ko nuteca bizagenda gutya na gutya. Nkanjye mu gihe cyanjye naho nakuriye twabwirwaga yuko igihe udaciye imyeyo ngo ugwize, iyo ushatse umugabo bagukubita intosho ishyushye mu gitsina, hanyuma bigatuma nyine ukagendera muri icyo kigare cyo kumva yuko nutabikora uzakubitwa intoshye ishyushye, noneho bigatuma nyine ubikora byanze bikunze. Ntabwo nzi ubu ngubu aho bigeze, ntabwo nzi ibyo mubwirwa bibasunikira kumva yuko mugomba kwica byanze bikunze. Niyo mpamvu rero mvuga ko iyi video irebwa n'abantu bakiri batoya, ntuze kumbwira ngo kuki ntayishyizemo muri video zigomba kurebwa n'abantu bakuze, kubera ko nujya kwireba waragize imyaka 18 nta kizaba kikumariye. Swati uzaba utaraciye imyeyo kandi wagombaga kuba warayiciye, ujye muri ba bagore birirwa babaza ngo ese ngo naciye imyeyo nkuze, cyangwa se nanone uzaba warayiciye kandi utarashakaga kuyica kubera yuko wabeshywe ibyo bintu cyangwa se abantu baguteye ubwoba muri ubwo buryo. Niyo mpamvu rero iyi video ari video yo kurebwa n'abantu bakiri mu myaka 10, 11, 12, babandi batangiye kwigishwa guca imyeyo na bagenzi babo, babandi batangiye kubibwirwa, babandi batangiye kwibaza niba bayica cyangwa niba batayica. Hanyuma iyindi mpamvu yo kuyireba ku bantu bakiri batoya cyangwa se kubigenewe n'abandi bantu batoya atari abakuru gusa, ni uko nanone iyo wiyemeje kuyica, gutangira kuyica ukiri mutoya, bituma iza vuba cyangwa se birakura vuba, noneho wanarikiraho no mu gihe uzaba uri mu myaka yo gukomeza gukura, nayo ubwayo ikagenda yikuza kurushaho, kurusha aho wari warayigejeje, kurusha kwica uri umuntu mukuru. Bisobanura ngo iyo wiciye uri umuntu mukuru, of course aho kuri uyu ukageza niho ibizagarukira, ntabwo ibiziyongera. Mu gihe iyo wayikuruye uri mutoya, ibishobora nyine gukomeza igakurana n'uko ukura kandi nta n'urundi ruhare ushyizeho. Turahera rero ahantu tugiye guhera. Nigeze gukora video igaragaza impamvu enye zo kwica n'impamvu enye zo kutayica. Ibyo ntabwo ndi bubigarukeho. Icyo nshaka kukubwira nuko uyu munsi ushobora kwica cyangwa ntuyice. Uyu munsi ngiye kugusobanurira uko bayica, ariko bitabujije yuko ushobora kwiyemeza kutayica. Niyo mpamvu ngiye gutangirira gatoya, mumbabarire muri iyi video biragoye guhita ugusha ku ngingo. Gutangirira gatoya kukwibutsa yuko kuyica ntabwo bivuga yuko bizatuma ugira amazi, kuyica ntabwo bivuga yuko bizatuma ubyara batakubaze, kuyica cyakora bishobora kuzatuma umugabo wagushatse naba akunda umugore waciye imyeyo, uba usa naho wamuteguye mu mutwe imbere y'igihe, bityo akumva igikorwa mugiye gukora kiraza kuba kimeze neza kuko agiye kugikorana na wa mukobwa cyangwa se wa mugore waciye imyeyo. Ariko n'ubundi kuyica ntabwo ari byo bizatuma icyo gikorwa kiryoha, igihe cyose utagikoranye n'umuntu ukunda, igihe mwembi mutabikoze nk'uko mubishaka cyangwa nk'uko biri kubanyura. Kandi nanone nk'uko nari maze kubivuga, ntabwo bizaba kuyica ntabwo bizaba kigira ibindi bintu. Hanyuma ikindi nakubwira nuko mu kuyica nuramukukururiwe n'undi muntu, wibuke yuko hari igihe hashobora kuba hacikaho udusebe, kandi kuko utwo dusebe turamutse ducitse dushobora kuba entrance cyangwa se kwinjira
umuryango w'indwara zitandukanye zishobora kwandurira mu myanya ndangabitsina harimo na sida, mu gihe habayeho kuba wakomereka cyangwa se kuba undi muntu ufite igikomere yagukururira. Ibyo ni ibintu ugomba kuzirikana. Hanyuma rero ntabwo ndi bubashe kuza gushyira ibishushanyo byerekana imyanya myibarukiro muri iyi video, ariko ni nyisobanura kame munezere kuza kubyumva cyane cyane kuri wowe w'umukobwa, kuko imyanya ngiye kuvuga ni yawe kandi urayifite. Ubundi guca imyeyo hari abantu bajya babyitiranya bakagira ngo ngo ni ugukurura clitoris cyangwa se rugongo. Oya, guca imyeyo ntabwo ari ugukurura clitoris cyangwa se rugongo, ni ukuvuga ngo kariya kantu ko hagati ku myanya myibarukiro y'umugore igaragara hanze gasa naho gakomeye. Ntabwo ariko bakurura, ahubwo mu guca imyeyo bakurura turiya tuntu tw'iruhande rwako. Donc tubiri kamwe uruhande rumwe akandi ruhande rumwe, iyo utarakurura tuba ari duto cyane, ariko n'utuntu tubiri turi dukikije clitoris kandi aho imihango ituruka. Yes, aho imihango ituruka hariya hejuru y'uriya mwenge winjiramo imbere, niho hari twa tuntu tubiri kamwe ku ruhande rumwe n'akandi ku rundi ruhande ukurura. Gukurura rero turiya tuntu uradukurura ukadukurura, birumvikana niba wiyemeje kuzajya udukurura buri munsi mu gitondo cyangwa se niba wiyemeje kuzajya udukurura buri munsi nimugoroba, noneho ukadukurura kugeza igihe uzagwiriza nyine. Ubwo uba wiyemeje kuzajya ubikora buri munsi buri munsi, ni nko kujya muri siporo, ni nko kujya muri gym. Ushobora kutabikora buri munsi ariko ukabikora inshuro nyinshi mu cyumweru, nibwo bitanga umusaruro. Bivuga ngo nibura gatatu cyangwa se ubikoze buri munsi byaba ari sawa. Buri munsi mbere y'uko uryama cyangwa se buri munsi mbere y'uko ubyuka ukava mu buriri, icyo gihe uba ubonye umwanya. Birashoboka ko hari abantu bashobora kugufasha bakagukururira, ariko nyine urabyumva ngiye ku giti cyanjye mba ndi kwibaza ukuntu nyine umuntu utazi uri bujye kumushaka ngo aguhe iyo serivisi yo kujya kukurunguruka no kugukururira, imyanya yawe ntabwo iba ikiri iy'ibanga uba wayigize iy'abantu bose. Byiza ko wabitangira kare ukabyikorera, nta pressure uriho yo kujya gukururirwa n'abandi bantu. Ariko niba wumva ari byo wahisemo ukumva nta kimwaro biguteye, nta soni biguteye, nta kibazo ufite, ubwo icyo gihe washaka abantu babyiyemeje bishyurwa ubundi bakagukururira. Ukurura utwo ngutwo rero mu Kinyarwanda kugwiza byabaga gute? Kugwiza baravugaga bati wakagombye kugira uru rutoki rwa musumba zose. Donc ugapimaho kuri uru rutoki rwa musumba zose udakuruye, ariko icyo gihe biba byarabaye birebire cyane. Muri iyi monde turimo y'iki gihe, aho ushobora gushyingiranwa n'umuntu koko ukunda ibyo guca imyeyo, kubera ko umuco nyarwanda awurimo cyane kandi afite n'abantu bagiye babimubwira, ariko nanone ukaba ushobora kuba wahura no gushyingiranwa cyangwa se n'umugabo udakunda ibintu byo guca imyeyo, wakuriye mu yindi mico ku buryo ashobora kubibona nk'umwanda. Niyo mpamvu ngira abana bakiri batoya inama y'uko ushobora kwica ariko ntugwize cyane, ntukabye. Donc ntugaragare nka wa muntu utarigeze aca imyeyo namba, ariko nanone ntugaragare nk'umuntu wayiciye agakabya akagira imyeyo myinshi cyane. Bikaba biri hagati na hagati ku buryo ntacyo biba bitwaye. So bishobora kurebeka neza, bikagaragara neza, kandi noneho bigatuma uwo washaka muri abo bombi wese anyurwa. Wa wundi ukunda abaciye imyeyo agahita abona ko wayiciye, na wa wundi udakunda abataraciye imyeyo akabona yuko bidakabije akabyihanganira muri iyo sansi. Nicyo ngicyo rero nabivugaho, ni uko nguko imyeyo bayica. Ikindi ni uko muri uko gukurura buri munsi kugira ngo utababara, uba ugomba gushyiraho amavuta, kwisiga amavuta ku ntoki ukabona gutangira gukurura. Gukuruza amavuta y'inka byaba byiza kurushaho, kandi ntabwo wabura aho uyagura. Nubwo bwose kera bavangagamo utwatsi twinshi dutandukanye twa harya batwita gukira, ni utwatsi twinshi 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 twajyaga dushyira hamwe, wamara kudushyira hamwe mukaduhonda tukabaga agafu mukakanika kakuma, noneho mukazajya mukavanga muri ayo mavuta y'inka, cyangwa se mugahonda n'intobo, intobo yamara kuma mukayivanga mu mavuta y'inka, noneho ukazajya ukuruza. Ariko intobo attention, très attention, kubera ko intobo yo iraryana, imeze nk'urusenda. Rero iyo uyikuruje of course bituma bikururika vuba cyangwa se bikura vuba, kuko haratumba nyine kubera imeze nk'urusenda, harokera hagatumba, bityo ejo wakongera gukurura ukamera nk'uharambura nyine ahantu hari hatumbye bikihuta, ariko biraryana. Ariko ntibivuge yuko nanone utayishyizeho bitakura, mu gihe ufite iyo time yawe yose yo kubitegereza bikazaza buhoro buhoro, aho kugira ngo uhite ubizana byirukanka mu kanya nk'ako guhunga.
w'umubumbyi nguko rero uko babigenza nuko nguko bacimyeyo hanyuma ukamenya ngo nagejeje aha ngaha se nagejeje hano se sinza aho wagejeje ariko ukumvura nyuzwe nibyo ufite noneho rero ukicara ugategereza nkwibutse ko akamaro kanini nyamukuru ari ako kugira ngo wa mugabo muzashakana naba yashakaga umuntu ucimyeyo agasanga uyifite mu mutwe we ahite yumva yuko already agiye gukorana imibonano n'umuntu nyine ufite ibintu biryoshye naho ibyo ibindi bazakubwira byinshi cyane ni bya bindi abantu baba barishyizemo ni bya bindi biba ari myth ariko bitari ukuri ntabwo ni icyo ngicyo cy'ingenzi rwose nyamukuru hanyuma umuntu akibaza ati se ndi mukuru naramaze gushaka urugo ndetse maze no kubyara abana babiri batatu ese ntabikurura bigakunda ko hari igihe mba mbona umugabo wanjye ndakunca inyuma kugira ngo ajye gushaka abaciye imyeyo reka nkubwire ngo yes kubikurura bishobora gukunda ariko nyine bigutwara time nini bifata igihe kinini ugereranyije na wa wundi ukiri mutoya hanyuma kandi nanone wibuke yuko nubwo nanone bitwara time nini ugereranyije na wa wundi ukiri mutoya wibuke yuko kuba umaze kubikurura bitazavuga yuko ari bwongera akagukunda hari igihe abashaka kuguca inyuma ugakeka ko ari kutaciye imyeyo cyangwa se akaba ari byo nawe yitwaza ariko kumbe ari uko atakiye swat kubera ko utagikururwa nawe cyane atakigushaka cyane cyangwa se kubera yuko agikeneye kujya kumva yuko yajya n'ahandi agatereta bigakunda akiyumva nk'umuntu ukiri umugabo nyamugabo cyangwa se n'izindi mpamvu zitandukanye impamvu ni nyinshi cyane hanyuma nanone hari wari urimo kumbaza ngo se umugore utwite nawe yakurura bigakunda reka nkubwire yuko ku mugore utwite biragoye inshuti yanjye biragoye niba nifuza gutangira gukurura utwite byaba byiza ubanje ukabyara umugabo nawe wagushyiraho iyo pressure kuvuga ngo ujya gukurura utwite yaba guhemukiye cyane kuko nari nabivuze of course niba uri gukurura ibintu biri ku myanya myibarukiro yawe hagati y'amaguru biragusaba gusutama ugatandukanya amaguru hanyuma ukunama ugakorayo ugakurura birumvikana rero ku mugore utwite byonyine iyo position iramugoye cyane cyane icyo nicyo ikintu gikomeye ku mugore utwite naho ubundi ibindi byo kuvuga ngo wakurura utwite n'ibisanzwe ariko wumva byanze bikunze ugomba kwitangira utwite ukajya gushaka uwo muntu uzajya gukururira bitagusabye muri kujya muri opposition ikugoye of course icyo gihe wabikora bigakunda ndumva nta kindi ntasubije icyo navuga ni uko kubikora kukurura ukiri muri ya myaka 12 nibyo byiza cyane kubera yuko bituma bijyana no gukura kwawe nabyo ubwabyo bikura bidashyizemo ingufu nyinshi cyane kurusha wa wundi mukuru ariko bitabujije ko n'umukuru byakunda birashoboka ko hari ushobora kujya mu bavuzi gakondo bakaguha ibyo byatsi ushobora kuba wakururisha of course ubwo ni bimwe muri bya bindi natwe twikororeraga twajyaga kwishakira mu murima kera bitandukanye ukaba wajya kubigura mu bavuzi gakondo kuko baba barabigushakiye birashobora ko bashobora no kubigukorera neza ugasanga babikuvangiye n'amavuta y'inka n'ibiki byose nyine ugahita umenya ngo ngiye guhita nkurura nyine akazi gahite gatangira ubwo rero ubishaka washakisha nanjye ndimo ndashaka amanimero y'abantu bashobora kuba bagufasha ukeneye yuko hari abo nkurangira ubwo mu minsi iri imbere wazajya umbaza inbox kuri cyangwa se ukanyandikira kuri ntirenganya kuri yahoo.fr hanyuma nkareba niba hari nimero z'abantu mfite nkazikurangira ariko mu yandi magambo ni ibintu byoroshye cyane ushobora kwikorera utarinze kujya gutanga amafaranga cyangwa utarinze kujya gushaka umuntu uza kukurebamo buri munsi ndagushimiye cyane ukomeze kugira ibihe byiza cyane ndumva ibyo ngibyo ari byo by'ingenzi nakubwira ku bijyanye no guca imyeyo urakoze.